kundi TV none nigera kure nayo izakuzana abantu bakubiye uvuge ngo nabashigikiye ntaze ko muzagera aha none aho mwageze mukomereza aho muri abagabo I dig it mini dig mvugira utyo utayidigira mini dig gukora nino subscribe ni nona ndagusuhuje kandi ngo ayikaze wesemo kubana natwe mu biganiro bitandukanye ndetse na services zitandukanye za Big Man TV ngushimira ku mwanya nubundi ugenda ufata ngushimira like comment ndetse na share nubundi mugenda mutugaragariza kuri Big Man TV n'ukuri muri inshuti za kadasoka nanone kandi nsuhuze buri umwe wese aho yaba ari hose mu mpande nye zisi ushobora kwayumva ururimi dukoresha rwo rw'ikinyarwanda ndakwifuriza amahoro y'Imana ndakwifuriza ko hawe karonka ndakwifuriza muri make icyo wumva yuko wifuza cyose nyagasana gufashe ukigereho nk'ibisanzwe n'ubundi ngewe ndi mishaki nkuko bibona imbere ya screen yawe ntago mba ni genyine igihe cyose mba ndi kumwe n'umutumirwa nakwemereye ko nzankugira hahandi utagera byoroshye hahandi hari umuntu ushobora ko yakuganiriza yaguye impanuro ndetse n'ibindi bitandukanye n'uyu musore nkuko bibona n'ubundi nibyo nakoze natembereye narenze niba navuga ngo narenze umujyi cyangwa nkajya n'ahandi navuye muri Kentucky nerekeza naho muri state ya Ohio cyangwa se muri leta ya Ohio hanyuma mvuga nti ngomba kuganiriza umuntu araza kutwibwira kumubona imbere ya screen yawe agiye kutuganiriza ariko kandi numva hari n'ibintu byasakujemo umve neza yuko umunsi turi guselebura ni kuri independence ni ku itariki enye z'ukwezi kwa kane ngo tugiye tuba duselebura n'ubundi ubwigenge numva ibintu nk'ibyo ngibyo bijemo rwose ntiwikange nibyo ngibyo hanyuma nkaba nagira ngo ntatinze noneho umutumirwa wacu atangira twibwira oh yes muraho neza ya ndishimye cyane kuba kuri Big Mind TV yes nitwa Nkusi Alphonse mfite amazina menshi ariko ngira ngo ntabwo yose umuntu yarondora ariko ya nagiye atandukana harimo Tonso Andrew Mukasa ni menshi cyane ariko azwi cyane ya Nkusi niryo rizwi cyane Alphonse iyo ntanubwo abantu baba barizi cyane ni amazina ababitse abahishwe mu byangombwa ariko hagataho ndumva mwakoze cyane kudusura ni karibu nyinshi kandi twisanzure turagirana ibihe byiza urakoze cyane ntaragira najya kure wenda ngo mbe na kubaza byinshi undi Nkusi ni muntu ki ndakubira ndi umuntu nk'abandi ndakubira se ndi muntu ki nge ko ntakindi rusha abandi ndi umuntu nyamuntu ndi umuntu nk'abandi ndi umuntu cyo bikora ugira amahame nk'abandi bose ndi umuntu ugira imishinga ndi umuntu wuzuye ntago ngo ryamye cyangwa ngo ngire ikibazo kindi rero ngira ngo wavuga ni muntu ki gusa ndi gitsina gabo ya kandi noneho ndi umunyafurika mu gice cy'Afurika y'Iburasirazuba mu bihugu bya za Congo za Rwanda za Burundi za Uganda burya ngewe ndeba ishusho ya Afurika muri hangire ya Afurika yose kurusha uko umuntu yareba mu gahugu akomokamo gusa yaba byadushobokeraga ko Afurika birava ngo yunze ubumwe agize ite yazahinduka igihugu kimwe koko maze ibindi bihugu bihinduka amareta noneho abanyafurika ashobora kuba bagira ubumwe icyo nashatse kubaza va ngo Nkusi ni muntu ki umuntu utakuzi ariko akaba ashaka kumubwira Nkusi wambwira ko Nkusi ari muntu ki arubatse ni ingaragu afite abagore benshi se nicyo nashaka kugira ngo mbaze okay ya Nkusi ntago ndi ingaragu ndubatse cyane ko nkuko bivuze mfite abagore benshi yes abagore bose nabo umwami niko yajya bavuga ariko ya mfite umugore umwe tubana yes dukundana twashakanye twabyemeza kandi ndetse tumaranye imyaka igeze kuri 5-6 iri gusatira 7 ariko noneho ikiruta ibindi
twagize umugisha w'urubyaro imana duhaye kunguka urya niba abantu babaye batabyara nta n'impamvu yuko umugabo akabashaka umugore ahubwo umuntu akaba yagumi wabo akikundana n'umuryango we bagashaka ibateza imbere bakabaho batyo ariko uko umuntu agomba kwagura umuryango no kwaguka ku giti cye impamvu umuntu ashaka igitsina kiri opposite cyangwa gitandukanye n'icyo kugira ngo bazororoke nk'uko n'ijambo ry'Imana ribivuga ngo muzororoke mu byare mu gwirise rero nkaba ndi umupapa mfite abana babiri hanyuma mfite umudamu umwe nemererwa n'idini ntabwo ndi umwisilamu nshaka abadamu benshi mfite umudamu umwe niyo idini yacu ridutegeka kandi ridutegeka ritavuze ntabwo tuzi amategeko haturuka ariko tubona tugeraho tukayakurikiza hanyuma kandi ikindi mfite umuryango nkomokaho mugari ntago ndi ari njye gishitse cy'umuryango ahubwo mfite abandi nkomokaho dufite abarinzi b'igihango nabo ubwo Imana ibaho umugisha hanyuma uko bikose birumvikana kuba ubu ngubu uri hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyane cyane muri Leta ya Ohio ntabwo ariho wavukiye ubundi urugendo rwa Nkusi rwogira ngo abe uyu munsi ari hano no wavuga muri make bavuga ko urugendo ruterute cyane urugendo rutoroshye iyo byo rwose ntiwakabaye nakimbaza ko nawe urabizi n'urugendo rutoroshye habe na gato rwose navukiye muri Congo ahantu bita za Masisi iyo ni zone ya Masisi ariko navukiye mu gace kitwa Kibarizo ya kibarizo abantu bashaka kumya yitwa za gahira za byevu za busasamana navukiye muri ibyo bice twa dufite umugezi w'uruzwi cyane witwa toboto urumva nako nagakoryo noneho Congo kubera ko aho twarahatuye haza kuba ibazo by'umutekano turahava tujya yitwa za busumba tujya yitwa za kirumbu turava tujyaritwa za bukumba bukumba turahava noneho aho twaje gutura amagahe gato mbere yuko intambara ziba nyinshi tugahongera mu Rwanda na hitwa za mpati impata bahaze barazi cyane kubera isoko ryari harizwe cyane yitwa kivuye uvuye nka za gicanga uganayo wavuye gicanga ujya nka kivuye wambukaga mweso muri santere y'abapadiri warengaga mweso ukomeza uhinguka za kivuye noneho za mpati ibi insisiro zikomeza ahitwa za buhita hari hazwi cyane so noneho twavuye ro za mpati tujya mu Rwanda nabwo nanyuze noza igicanga na ruruhinja duta mu Rwanda nako duhunga yimin ariko nabatahaga simbagaya kuko hari intambara uburyo buriye wawe watahi uwundi w'umugabo apfa ko yakwemera gucumbikira hanyuma finally twabaye mu nkambi imyaka myinshi cyane guhera 1996 turi impunzi za mudende za nkamira tuza kwimurwa kubera ibibazo by'umutekano ku mupaka interamwe zadusanga zikatwica mudende haba ibibazo tuza kuhavanwa tujyana igicumbi ibyumba inkambi twagihembe nahigiye primaire mpigira secondaire za kugira amahirwe ningana kaminuza hanyuma naje kuhava ndi umugabo kubw'amahirwe k'ibyo byose kwiga ntacyo byari bimaze kuko twiga twumva nta ntego dufite wiga kuvuga ko utazabona akazi kubera uri impunzi ariko Imana yaje kubikora ibisoza nk'Imana arimo twavuga ngo ntazagira umuntu ucika intege umushinga wa buri muntu urangira ari Imana iwemeje hatabaye w'Imana imishinga yose umuntu atekereza yamupfira ubusa tubyaje gusoza rero Imana itwemereye itwerekeze na mihugu by'ibikomerezwa mu mahanga ubundi muri Amerika navuga ko ubu ngubu ariho natangiriye ubuzima kuko mbereho nta buzima navuga nari mfite icyizere gusa cyo hari umusore twiganye yakunda kumbwira ngo abanyeshuri ikintu gituma tudapfa uko twagiraga inzara ku mashuri ati ikintu gituma cyonyine tudapfa ni icyizere cy'ejo hazaza ukubera ko tuba twiga tuvuga ngo reka twige tugire ubwenge ejo hazaza tuzabona akazi keza twibesheho ngo uretse icyo cyizere kivuyeho twapfa rero na n'ubu cyatumye ubu ngo tudapfa tukatukiriho Imana ikadusubiriza mu cyizere sha atabaye icyizere tuba twarapfuye pe no ku buzima bwageze hanyuma hari akantu ukomoje uravuga uburyo mwabayeho muri Congo nanjye sinatwe twabayeho muri Congo biza kwimuka bigera mu Rwanda biza kwimuka bigera hano muri Amerika
ubu turi kuganira nabango turi mu nkubiri y'ubwigenge ku bigo bigenda bitandukanye habanje igihugu cya Kongo cyabonye ubwigenge ku itariki 30 hakurikiza icyo Rwanda cyabonye ubwigenge ku itariki imwe hakurikiza ubu ngubu hano muri Amerika babonye ubwigenge ku itariki imunsi arizo tariki enye kuri ho ubwigenge bivuze iki ubwigenge ubu ngubu buririmbwa ubu ngubu butandukanye n'ubwigenge umuntu atekereza ubu ngubu kubera buno bwigenge bwaraharaniwe kubera ko icyo gihe abantu ibihugu byari bikoronijwe n'ibindi bihugu bivuze ngo ibihugu igihugu cyitwa igihugu ariko kitemerewe kwifatira imyanzuro ahubwo kiri mu munsi y'amategeko y'ikindi gihugu habagaho pays père urumva kuba ngo uri igihugu ariko ufite ikindi gihugu cyitwa so kandi kitara kubyaye uri igihugu Imana yishiriyeho hanyuma akaba ikindi gihugu kiza ikavuga ngo nitwe baso mujye mudusenga ubwo bwigenge rero hari intwari zabuharaniye ari naza abantu bagenda bibuka cyane nko muri Congo twakwibuka Patrice Lumumba Lumumba ni intwari ya Congo yakoze amateka akomeye ahangana n'ababirigi kugeza ubwigenge bubonetse ariko ikiba kibabaje abafatanije no mu butegetsi ngo ingoma y'igihugu ibyitwa Republika bitangire bamugirisha ari baramwicisha hanyuma mu Rwanda twavuga ngo harani ubwigenge ni Kigeli wenda abagiye bahananira ubwigenge kugira ngo buboneke na abami bagiye bahangana n'abazungu kuyeza ariko mu Rwanda ntabwo byari bikabije cyane ngo bavuge ngo hari intambara zabayeho ngo barwane n'abazungu cyabarangana cyane niyo mpamvu tuzatumenya umuntu mu Rwanda neza twavuga ngo yaharaniye independence ninde ntabwo cyane ntabwo abazwi cyane ariko baragerageje nyine aho barayibona cyangwa se bayihabwa mu gihiriri cyuko ibihugu byari bitangiye guhabwa za independence ariko nkaza nkwambe nkuruma ni wahe na muri Ghana I guess ya nkaba bantu z'abantu ba Sankara Thomas Sankara bafite yes of tuburyo bagiye bakora ku buryo baharanira ubwigenge bwa Rwagasore I Burundi za Uganda ntago mbazi ariko mu byukuri ze independence kwari ukwigobotora ingoma y'umwanzi wakubangamiye akarya ibyawe hanyuma wowe ibisigaye akabikugaburira nk'uruhinja cyangwa se akanabikwima kanakana gukubita rero iyi ngoma y'ubwigenge barayiharaniye kandi birakwiriye hano muri Amerika Martin Luther King uwo bita Martin Luther King Jr yaharaniye ubwigenge bw'abirabura bari bahagitswe muri bihugu ariko finally bari bahagitswe n'abongereza abongereza nibo bakoronije nibigo byo muri Afrika nka za Kenya za Uganda barabahangayikishije cyane ariko bageze inaha babicaraho ku buryo bagiye bajya kuzana abanyafurika mu bihugu bya za Cote d'Ivoire za Cameroon ibihugu bibamo abasore cyane b'imbaraga bakabazanira gukora mu plantation kubahingira n'iki nibo bubatse kino gihugu hanyuma ariko kibabaje ntibabone uburyo kwemererwa kurya kubyeze bagahinga ariko byakwera ntibabiryeho niyo mpamvu ubu n'abagira ikintu cyitwa Thanksgiving ni umunsi mukuru bagenda bahereza abantu bose cyo bita dendo babyita taki inaha ariko muri ni dendo ni bya bikoko binini none kubera ko dendo impamvu ari kimenyetso cya Thanksgiving bahereza buri muntu wese nuko dendo mu gihe cy'ubukoroni yaribwaga n'umukire gusa bivuga ngo yaribwaga n'abazungu ubu ngubu ni ikimenyetso kigaragaza ko ubwo buri muntu wese yarya kuri dendo ko abantu bose baringaniye ntanze ari kiriho ahubwo abantu bavuye mu bibazo bakajya mu bisubizo donc niyo mpamvu ubona birabura ubu barashe byacitse byakomeye baranezerewe uko ingoma yo gukubitwa nongera gute barigobotoye hanyuma ubona ubwigenge nkaba urumva ibyo byari mu rwego rwa politiki ese nk'ubwigenge abaturage bo noneho bo hasi bari biteguye bari biteze bwa bari bwo bwigenge ngo bafite oya ntabwo still ubwigenge ubu ngubu buragoye kuko mbo no mu Kinyarwanda kuvuga ngo umuntu ni ikigenge byo ni bibi kuko ashobora gukora n'amakosa ya niyo mpamvu habo strictire y'ubuzima abantu bakagenda bashyirirwaho amategeko azabagenga kugira ngo batazarengera bakajya bakora n'ibidakwiriye uko abantu bahaye uburenganzira ko abantu muri iyi minsi babaye nk'inyamaswa abantu bahaye uburenganzira ngo bakore ibyo bashaka bajya bicana uko umuntu asigaye areba umugenzi mu muhanda akamwanga batanavuganye bivuze ngo uwo mutima w'icyaha wagiye mu bantu ukabatera kamere y'ubugome hatabaye itegeko rivuga ngo ujye wubaha mugenzi wawe amategeko aravuga ngo mu mategeko yanditse aravuga ngo
ntabwo utegetswe gukunda mugenzi wawe ariko utegetswe kumwubaha urumva kumukunda no sigombwa winkunda ariko nyubaha uko nanye nkubaha niduhura mu nzira wabo nkunda butankunda ariko nabwo yemere kunkubita urushyi nta rwo yemere kunshira mu maso utegetswe kunyubaha kuko nanye ntegetswe kukubaha icyo kintu rero nicyo gituma abantu bashyiraho ubwigenge muri total ngo buri wese ajye akora icyo ashaka ibazo byaba byinshi mwisi ariko hashirwaho amategeko agenga abantu twakwita mboneza mubano kugira ngo abantu bazabe babangamira abandi ya independence rero zahawe ibihugu ako nta muntu ugomba kwidepanda umuntu agengwa n'amategeko y'igihugu nuko bihagaze hanyuma muri urwo rugendo ratubwiye rurerure kuva muri Congo mu Rwanda kugera hangaha bwari ubuzima niriye somo ry'ubuzima wabonye muri urwo rugendo rutoroshye isomo rikomeye gusa ngende kwita cyane nakuyemo guca bugufi kumenya ko ntacyo uri cyo kwiyorosha hanyuma ugategereza icy'Imana izasubiza kuko Imana ni ifite igisubizo cya buri muntu mu gaseke kayo kuko bitari ibyo abari bariho barihebye batabona ishusho y'ejo hazaza ubu ngubu bafite ishusho ya y'uyu munsi kuko uyu munsi ni wari twategereza ko ejo hazaza kuri twebwe none ya shusho twabonye nziza Imana yakoze mu gasekera dusubiza none ka gaseke keza Imana yapfundika dukoreramo kari kudutera kunezerwa cyane tugakabya tukabirwaniramo ahubwo ca bugufi iyoroshye menye ku buzima bwawe hatabayeho Imana ngo ikwigenzurire cyangwa izagusubize ntacyo uri cyo ukayanabishatse handi yakoze ikaguhereza yakongereka ko ikakoreka kwambura ugasubira ko warumeze ca bugufi urya ibyo ufite wishimye kandi ujye ubishimamo n'Imana nuko kuri urwo rugendo rw'ubuzima rutari rworoshye noneho nyuma yarwo tugeze noneho ahangaha turi nkusa baye hata muri Amerika mbayeho nabi nk'abandi bose reka nkubwire mbayeho nabi pe kuko inaha twa tujya kuza inaha twari tuzi neza ko ari juru rito niko mbitekereza buri muntu wese nta utarapfukamye ngo asengere kino gihugu nakubwiye ko nge naje muri iki gihugu ndangije kaminuza numvaga ko ngiye kubona ubuzima bwiza cyane kuko numva ko kino gihugu premierement kino gihugu bwacyo kirimo ubuzima bwiza niho giteye imbere kuko tukiri muri Afurika twumva batubwiraga ko amateka atubwiraga ko umuntu uvuye muri Afurika niyo yaba yarariho mu buzima bwiza ngo yageze iburayi bamupima amezi arabyibuza imyaka itanu igaragaza ko yariye nabi niyo yaba yarabayeho neza no tukibaza twe twari impunzi turya nabi turya umutsi muboze turya ibishyimbo byuzuyemo twabyitaga iki biriya bintu twabura busimba butembera mu bishyimbo antuza imungu ishyimbo byuzuyemo imungu nigeze kubwira abana baraseka cyane ngo twaryaga umutsima isosi yawo akaba ari impungure ibaze ni umutsima w'impungure ni isosi ni impungure zivanzemo udushyimbo dukeya urumva ukibaza ese wariye indyo ebyiri cyangwa wariye ibiryo bimwe urumva rero hano muri iki gihugu ibyo twibwiraga si ibyo twabonye twazanye ishusho iri hejuru cyane tugeze inaha dusanga ishusho iri hasi cyane ku rwego tutatekerezaga ni hahandi ugera ugasanga ugomba gutakaza amaraso kugira ngo ubeho hari ibintu bituvuge nibe ibintu bitakaza amaraso kugira ngo bibeho ntago mbizi kandi kubyibuka neza nagiye kuva nk'ibirondwa ahubwo ibirondwa bikenera amaraso kugira ngo bibeho ariko buri hari ibindi hari ubundi binyabuzima wende shobora kuba bitanga amaraso kugira ngo bibeho bishobora kuba bihari wende nubwo tutabizi ariko abandi bazatubwira ina ubeshwaho no gutanga amaraso ariko ayo maraso ntabwo uyatanga ngo uyagurishe utanga amaraso yaba yakuvome ahubwo uyatanga mu mbaraga ugabanya ku mbaraga zawe ukarya ibiryo kongeramo izindi kugira ngo usubire ahandi wongere uvome rero kino gihugu gisaba abantu bazi gukora uri umunebwe ntukigeruza muri iki gihugu ariko uri umuntu uzi gukora kino gihugu wakivomamo kandi hari abasaza twari kumwe bari kuvuga ngo kino gihugu kirarese ngo afite ubushake nibagikame bivuze ko ufite ubushobozi bwo gukama uri umushumba mwiza
wakamo kagera kucyo ushaka ariko uri umunebwe go back to Africa zirakonkana sha zirakonkana zayonse rwose urahinduka umushenzi hano kabisa rero ubuzima bwa hano ngenda bushima cyane nubwo bugoye ariko ubudukuramo cyakintu kibikoma twari twarishizemo cyo guhora dutekereza ngo tugiye mu ijuru hari umukomedi nabonye wavuze ngo uburyo nta amafaranga aboneka agaragaza uburyo ari gukora akazi kagoye cyane bakamuhemba arongera avuga ngo uburyo abanyafurika batekereza ko amafaranga ntaboneka ayanyanyagiza asari yakubura akajya kubura kuyegeranya akashyira mu gafuka ngo niko abanyafurika batekereza ko amafaranga aboneka ngo tuyakubure mu muhanda urumva ariko agaragaza uburyo abonekamo ko ari gukora ukavunika ukabira ibyuya ukayabona ariko yavunikiye rero inaho uzi gukora ubona amafaranga waba uri umunebwe ntuyabone rero ngo icyo nashishikariza abantu nuko bakwiga gukora kugira icyo geraho inaho wagura inzu wagura imodoka nziza wagura ibikore wagira kujya ushaka ariko bigusaba kubikorera yes hari umuntu mbonye umuhanzi ngira ngo abantu benshi baramuzitwa Mucoma uwe yavuze yuko yugezino amafaranga kuyabona rwose nko kwitsamura uwe ndabyibuka navuze yuko yaje nka nijoro bucya mu gitondo byukajya mu kazi binamworera cyane kubona amafaranga kuko we urumva byari ibintu byoroshye cyane kuri we ibyo bintu byo bivuga hiki nta Mucoma muzima nese Mucoma cyabazi niki nta Mucoma muzima yareke kubesha abantu nese yabyutse ajya mu kazi twese twaje ino nkawe sibyo yaje nk'impunzi nk'abandi bose inana ushobora kujya mu kazi utarabona ibyangombwa yaje ajya mu kazi se ni imana kuburi umuruhe rwego se ntago bishoboka ahubwo yaraje baramuhereza udufaranga bamuhaye twa mbere yanze kuvugisha ukuri ko arabantu bagira ibinyoma wena niba agenda abantu umustari harya agenda hisha kugira ngo ariko nge nkubwize ukuri niba ushaka gufasha abantu bari mu bibazo bakugira bazasubizwe nkawe niba subizwe bazashima imana byo biga kuvugisha ukuri kwaje twakirwa turi ingegera utazi nuko bava mu nzu ngo isohore hanze bajya banatubwira ngo n'umuntu nakomanga harakano kabakuru kurugina ha muri bihugu ugomba guhengereza ukamenya ngo ninde ukomanze uko barakubwira ngo ukinkuri wobonetse wese yana kujyana ko uburinjije umuntu akujyanya kurenza amazu 20 ushaka kutagaruka mu menyi wawe urumva rero ntakabesha abantu amafaranga inaha ntago bayayora cyo kuri cyo nemera cyo niba yaravuze ko yakoreye koko umuntu yakoreye yayabona ariko ntago ku munsi wa mbere tubona amafaranga oya ahubwo nacyo kintu cya mbere dupfa n'abantu bacu ba muri Afrika uko kigera inaha bagira ngo yisubone amafaranga bagatangira kwe gusaba muri icyo cyumweru watinda kuyabaha mu gihe cy'amezi 2 wewe utarabona n'akazi bakakwanga ngo buri kurya ukabima ariko mu gihe uri kurya muri uburi kurya pe ntago buri kuburara ariko buri kurya ibyo bakuzana utazi naho biri kuva kandi ntago ubuza aho wabigurisha kugira ngo bivunje amafaranga uyohereze ukunda bagomba kwitondera umuntu yamara kubona akazi akazabona akamenya uko yohereza kuko ntago ubuzi naho ucisha ujya kohereza ntago ubuzi n'isoko rero byose bihira bihanganye ni ugutuza ugategereza hanyuma umuntu yazana kwima nawe imana ikazaguha sitwe ko twategereje si ugutegereza imana ikazasubiza se abantu rero bijye bapfa ubusa niba unashonje nta gisubizo kibi cy'inzara yawe uri ngewe aba igisubizo cy'inzara yawe ni imana ko nanjye niyo yansubije reka nirire rero nogiye cyari kigero zarye twipfa ibiryo byanjye uko ndi kurya agaseke kanjye naho agaseke kawe ni kaza uzanyime n'ibikureba ariko tegereza rero Mucoma si mugayewe impamvu ndi kubaza gutyo harundi we yagiye ku mbuga aho nambaga aravuga ngo inaha abaje baza koza abakecuru baza koza imbwa wabonye akazi keza bajya gutema ibiti birumvikana hari abantu n'ubundi bafite iyo shusho icyo cyukivuga hiki nsongo wakoza nyina afite ikibazo ya mujyanga no kuvuga ngo koza tuvuge koza umuntu gusabye ntago aribyo ndabanza mvuge ko atari byo cyane cyane hari nabavuga ko twoza imbwa hari nabavuga ariko hari umusaza avuze ngo twoza imbwa ngo imbwa y'umuzungu se ngo wayikura ngo yoze ngo ko kazi koroshye ngo bari bavuga ngo baraziborosa kibaza imbwa urayiborosa ngo izaseke neza imbwa ngo izaseke neza se bayikunde ngo yasetse uyiborose mu buhe buryo rero abantu babiri kurema n'urwenya urumva ariko nta muntu woza abakecuru cyo kora hari abantu bakora muri za home care
bakorera abantu bakuze ariko nakazu hitamo ku bushake bwawe umva ariko kakoroheye cyangwa se aho tuye ariko kahaba kurusha utundi ariko ubuziba buhari umuntu ahitamo ina nta muntu washyira mu kazi ku itegeko ariko ibyo bikoza ntago bibaho ahubwo koza n'umuntu inaha biragoye kuko ntago byemewe inaha abo bantu barwaye cyangwa bakuze bozwa n'abaganga uwo icyo ukora ni ukumugaburira gusa no kumuha imiti ku gihe ariko nta muntu woza umuntu inaha kirazira nta nako kazi ntikabaho ntago kabaho uko inaha nta bakozi bahaba ntaki byo kuvuga ngo wakoza umuntu ntayibaha rwose nuba rero ngo bene uwo muntu bene abantu bavuga ibyo ni kwa kuntu umuntu avuga amakuru atazi kugira ngo agerekeho abandi bantu bari muri bwo buzima icyasha cyangwa se abagereke ikintu kibi kuko bamwimye abagereke ikintu gituma bagira ishusho mbi ariko mu byukuri ntago ari ukuri ni kwa kuntu umuntu abagira ngo yice ishusho y'undi muntu nawe ubundi no kubeshya rwose yego hanyuma tugikomeza umuntu kuri ni ibitekerezo byiza cyane ni ishusho nziza cyane buri wese afite icyo agomba gukuramo nyuma yaho ngaho Nkusi afite YouTube channel. Mbonde gira ngo banze tubwire ubundi YouTube channel yitwa gute? Dufite YouTube channel n'inshuti yanjye. Umusore yitwa Jibe, Jean Bosco baramuzi akunda kuvuga ngo yitwa Teacher Jibe. Yarigishije yabayeho umwarimu kandi iteka umuntu yagihumeka bari umwarimu ikintu runaka. Uko byagenda kose hari ikintu ubuzi undi muntu atazi icyo kintu ubaye gisobanukiwe abandi bantu bakubonaho umwarimu muri cyo kuko ubwishobye kurusha abandi rero twadufite YouTube channel yitwa Matalu TV show ariko tuza kugira akabazo k'umwanya dusa nkaho tuyigiyeho biguru ntege ariko turi kwinonotsora turi gushaka ubyo twayikora twayigarura tukayikorera neza kubera ko mu byukuri ntabwo ari byiza ko iyo abantu batangiye umushinga bawuhagarika utaragera aho ugera kuko byanze bikunze mu rugendo rw'umuntu habamo icyo bita to start cyangwa etape ya mbere twakwita step ya mbere twa start cyangwa introduction hakabamo noneho step iri hagati twa development yo kwihutisha ibintu noneho aba icyo bita implementation gushyira mu bikorwa ariko akaba ari icyo bita sustainability ya project kuyigumishaho ibihe birebire rero ntekereza ko turi muri etape noneho kubera ko tuza nkaho twari twahagaritseho gato kubera umwanya turi gukora icyo twakwita improvement kuyikoraho ikintu cyo kwivugurura none tukazayitunganya imeze neza ya ariko mfite indi YouTube channel yanjye njye nkuraho ibintu bijyanye no kwigisha iyobokamana kuko ndi umuntu umwemera mana nkunda ijambo ry'imana cyane nkunda kandi mfite impamvu ibintera ari nayo indirimbo nyahura kurimba iyo ndirimbo ngo njye mfite impamvu yo guca bugufi ndayikunda cyane nta kibazo ariko kubera ko imana yaratwigaragarije tubona ukuboko kwayo ku buryo nta wundi muntu wabidukuramo bidashoboka ibi bihugu bihumekwa n'abakire n'abaministri n'abajenerali n'iki ariko gupfa ugikandagiramo ni ukuba uri ku rundi rwego ariko twe twahakandagiye turi abantu basuzuguritse cyane ariko imana itwereka ukuboko kwayo ko abantu basuzuguritse yabazamura bakicara n'ibikomangoma rero kuba tuba turebana na ba gavana na ba meya abantu bakarishye cyane ukaba wakiritika Trump ukamufata nk'umuntu usanzwe kubera uri muri iki gihugu uva ngo Imana kwegereje ibikomangoma rero dufite impamvu zikomeye zituma twebwe turimba ku kuboko kw'Imana twakubonesheje amaso yacu nta muntu wemere kubinkuramo kuko nta n'umuntu wafashe Imana kubinkorera biri mu mutima wanjye icyo nzagihamya Imana ni Imana izahora ari Imana izandigaruka ari Imana kandi tuzabana nayo mu ijuru twicare dutumbagire ikere duhita Imana turirimbire kuko ari Imana kuko izahora ari Imana iteka amen hanyuma ariko yitwa Inkumburwa Family TV yanjye nyikoreraho ibiganiro byo gushima Imana byo gusingiza Uwiteka kandi nzakomeza ya ariko byombi tuzakomeza kubihuriza hamwe hanyuma njye ubu nguru kureba hano ndi umuntu w'umuntu utageza
nkaba n'ijisho ry'umuntu utageze ahangaha ku buryo nshobora kuba namubariza hari ibivugwa bya bindi binsanze aha bivuga ngo impamvu wowe wakoze YouTube channel yawe yitwa Inkumburwa Family TV nuko hari byo utumvikanye na Teacher Jibe binatuma noneho Matalu TV nayo ishobora kuba yajya hasi kuri rwego oya no kubeshya ya nta bintu tutumvikanyeho ku rwego rw'uko twahagarika igitangazamakuru oya ahubwo twabaye nk'ababura umwanya twembi ya twabaye nk'ababura umwanya twembi ababizi byane navuze ngo hano baduturanye hano barabizi nahinduye akazi njya mu kazi kampa amasaha agoye cyane ya gasa nk'aho kanankoresha hafi iminsi yose n'abandi bantu muri Afurika twakunda kuvugana cyane babitangira uhamye ko ntakibona umwanya wo gukoresha telefone kubera ko rwose nahinduye akazi njya mu kazi kagoye katagoye mu bijyanye no kuba wavunika ahubwo kagoye kuba kataguha umwanya wawe bwite ngo winjoyinge mu mwanya wawe rero nicyo kintu cyabaye nk'ikiduko cyabaye inkobyi kidukoma mu nkokora ariko mu byukuri njye nawe kugeza ubu nta kibazo nigeze ngirana nawe ni inshuti yanjye tuzahora turi inshuti kandi nizera neza ko inshuti zibana ibihe byose nkibajije nkuko nabwiye nge ndu munwa w'umuntu utageze aha nebwira ngo binasobanuke neza buri sabyumve neza kuko abantu bavugaga ko ngo akenshi nkiyo mwakoraga ibiganiro niba mufite umutumirwa ugasanga yenda habaho nko kwihariye ijambo ku ruhande rumwe ngo ugasanga yenda se Teacher Jibe afashe umwanya muremure wo kuba yakwihariye ijambo gusumba wa mutumirwa bazanye hanyuma Nkusi ntiyabyumva kimwe nawe amaze kutabyumva kimwe nawe afata umwanya nzuro no kuvuga ngo noneho ngiyewe kuba ntabyumvise kimwe nawe nonongiye kankore yanjye izayikora bitandukanye nibyo yakoraga ni nayo mpamvuze nino nane ngushake nkubaze koko babakunzi ba Matalu TV batakibona ibikorwa bya Matalu TV ese koko iyo mpamvu niyo yabiteye urakoze cyane hanyuma se bakambona mu muntu witonze cyane kuryo ntatonga naze wenda hari kubera ari yo mbogamizi twatangije YouTube channel twabiganiriyeho dutangiza YouTube channel turi inshuti ku buryo iyo abantu bari mu rugendo rw'igikorwa ibyo bahuriramo ibyo bahurira muri urwo rugendo bigoye nibyo bitera imbaraga zo gukomeza ntago ahubwo bibaca intege ku buryo icyo kintu kibayeho cyaba gishatse kwerekana ko turi abantu bari wike cyane mbese turi abantu badafite intege zishobotse mbese turi abantu badafite navuga ngo iki mvuga intege cyangwa intege sinzi n'abantu bazabyumva mbese tudahagaze ku nkingi ishikamye tudahamye wenda ku mwanzuro kuko ese abantu bashinze twagiye kugera ku rwego rushinga YouTube channel twabiganire tukabyemeza tukanira ko tuzabikora tukabigenza tunanirwa kuganira ngo gabanye kujya wiharira umwanya tusaranganye kandi yes iba bitubwireho kandi uramwanya dukoresha kuri YouTube channel w'iminota 20 niwa butavuze muri iminota 20 ukavuga mu gakeya ko umuntu ugira amasaha 28 ntiwavuga mu yandi masaha 22 asigaye washaka ukavuga ugasarara ariko ntupfe n'umuntu ngo ntago navuze icyo kintu ntekereza ko abantu bafite uburyo ahubwo bareba ikintu cyo guteranya abantu kugira ngo noneho kakantu kagaragaye bakagure uko zarebe tuvuga urugero niba ahantu hacukutse akobo gatoye yutibutse ngo hasibone ari mu mbuga yawe yutasibye kakobo ngo kazimanganye ejo mu gitondo usanga bwabaye rugobo runini kubera ko aba umuntu yageze agakandagiraho noneho ako kantu rero nibyo abantu bameze nabo iyo babonye akantu gato bakuririraho kugira ngo bakaremeremo ikintu kinini noneho umuntu warusanzwe acika intege ahita agenderamo ahita asinzira ni nko kuvuga ngo ese umuntu ubonye ari gusinzira gakiya gatotsi kamufashe none yicaye nk'umuntebe umworoshe ntumufashe kurusha gusinzira rero ni nk'ishusho nabitangamo ibyo urumva comment ni nziza cyane ahubwo kuba comment zibaho zikagaruka zifasha abantu gutekereza kubati se wamuga ni kintu kintu abantu bavuze nticyaba ari cyo none se niba ari cyo tugikoreho iki ese twakora iki none kugira ngo kino kintu none kitazabyara n'ikindi niba abantu bavuze iki none nibigomba gutyo bikarangira bikabacwe none abantu bazemeza ko bya bintu koko byari ukuri rero ntekereza ko mu by'ukuri
ntagara uko byagenze ahubwo ngiye ngiye kubera ko nabonye umwanya w'amahofu yacu watandukanye karakantu nagakoze kugira ngo umwanya wanjye muto mbonye mutushoboka tutadukunda guhuza wazige mbona umwanya utandukanye nuwe nkukoreshema kandi kantu mbyazema kandi kantu kumusaruro ariko mu byukuri ntago twize duhagarika ahubwo riri ndetse vubaha tubatere n'amatsiko vubaha bazabona ibindi biganiro bishyashya kandi twagarutse neza yes nikomeza n'ubundi ariko ngiye kubabariza kuko waruga komeje uvuga uti ngiye umwanya wanje utandukana nuwe akaba ubwo buryo ngiye mvuga nti kankore kuri no ruhande ntekereza yuko ndi abantu bakora n'abafite n'ubundi n'ubushobozi bwo kuba koko wavuga uti ngiye nubwo nabonye umwanya ngiye nyine reka ibi nakoze mbishyira hariya n'ubundi kuko turafatanije none kuki wahisemo kuvuga uti niba kangire urundi ruhande ngiye nkora ngiye nyine ahubwo ngo ufate bya biganiro ukora ku nkumbu rwa Family TV ube wabya prodinga kuri Matalu TV bo nari nabikoze ariko le nge bo hari uburyo nari mfite life ukuntu nari mfite life ihengamye hano noneho nza kugira etape y'ubuzima inyinjiza mu cyiciro cyo kuva kuri rwa ruhande nari mpengamiyemo ngaruka mu rundi ruhande urumva noneho mbona etape ibiganiro ko twagiraga ibiganiro by'ubuzima no kwigisha abantu niki niki ariko ikiganiro cy'iyobokamana ntabwo twakundaga gikora cyane ya none nge nkora field ijyanye n'iyobokamana ko ni ibintu nkunda cyane mbo nari narayobye umurongo ariko kuvaho na updateinze my mind nkayisubiza ku gihe naravuze nti mfite impano yo gukorera imana ariko yasinziriye muri ngewe urumva mita nekereza ikintu cyo gukora ikintu cyanjye cyo kogeza iyobokamana ndabane kuko n'abantu benshi banzi tuva no muri Afrika nubwo imana itabyemeye ngo bite biba ariko abantu banzi neza nabwira ko nge imana nimfasha nkazagera mahanga koko ntibizabe inzozi ngo birangira ari inzozi ko nzakorera imana kuri ngewe rero nza kuzirikana imbukirwa no vaho kwibuka ni mwene zirikana nza kuzirikana nsanga intego yanjye narayihushije cyane ndavani rero kubwo kwigarura ku murongo reka nkore inkumburwa Family TV izajya ikora ikintu kiyobokamana nkibutsa abantu mbese mpigura umuhigo wanjye ariko Matalu ikomeza ibeho niba warabibonye wabonye ko nakoze ikiganiro nkagishyiraho nakoze ikiganiro kijyanye no kuvugira ibibazo by'impunzi byabaye ko zambuwe ubushobozi zari zifite bwo kugira mbatabariza ko nk'imana abantu imana yasubije ko natwe twagira icyo dukora tugafungura ibiganza tukagira abo tugaburira ntibapfe kandi imana yaraduhaye tugira icyo tubafasha uwari gupfa uyu munsi wenda azapfa ejo ariko aricyo twamugobotoreye icyo kiganiro ndagikora mfite no kuba mfite na gahunda yo gukora ibindi nkabishyira kuri Matalu stili by'ubuzima ariko ibyobokamana bizaba bijya ku nkumburwa yes ubwo rero nuko bimeze finally nidusanga koko nkuko bivuze dusanga koko umwanya ukomeza kutuburira tuzaganira ngiye nura mugenzi wanjye dore ko twafata umwanzuro w'uko uzajya ubona umwanya ajya kuri ikiganiro kikajyaho yes none cya kibazo cyo kwimana kanya cyo kwiharira none ubona kinavemo ko nta gihari pe ariko abantu bagitekereza bazabone ko kinavuyemo none umuntu azajya avuga uko ashaka wenda atavuga ngo yabangamiye mugenzi we ariko nge ntabyo mbona pe ntawigeze mbangamira mu ijambo sinigeze mubangamira mu ijambo urakoze cyane nduva ibintu binasobanutse neza yena nambisubiremo uko nabyumvise no kuvuga ngo content zo kuri Matalu TV si zimwe no content zo ku nkumburwa rwa Family TV akaba ari mpamvu yenda utifuje ko mwavanga content nguvuye ngo ibi byobokamana mbivange na ba wenda nka M bunkari mufite kuri Matalu TV yego ibyo ni ibintu bisobanutse kandi byumvikana neza cyane noneho uwavuze uti nge nkorera imana ndagira ngo yenda tunavunaguramo gakeya nkorera imana ubu ngubu ku ma social media atandukanye abakozi b'Imana bafite uburyo bari gukora ku ma social media azagenda atandukanye hari uwitwa gafaranga abiri yatinzeho nabi cyane avuga ati aba bakozi b'Imana ku ma social media bari kuza bakatwereka imitungo bafite bakatwereka amashati bambaye ibirombe bafite aho kugira ngo bafate umwanya wo kuza kutwigisha ijambo ry'Imana bari kuza kutwirataho
harundi wowe yaravuze ngo nta mukozi w'Imana ugomba gutura muri bani nyahe n'urugero bese kugaragaza ko nta mukozi w'Imana ugomba gutura ahantu habi eh undi aravuga ngo umukozi w'Imana ukenye ninjije ese koko abakozi b'Imana bari kumbuga nkoranyambaga icyo kintu uracyumva gute nengira ngo wenda utkubwe wowe ubyumva uti byo bintu ah biteye nagahinda ari ariko hagati umvugira uti idigiri mini digi ajya gukora ndi nona ah ariya ngo ni digiri mini digi gukora nona usizwe ah rero barabagabo barahusha intego cyane ngafaranga ibyo yavuze nibyo pe umukozi w'Imana yakena umukozi w'Imana ashobora kuba hadatunze imodoka indirimbo y'abaporoso yaravugaga ngo batunze amamodoka twe tudafite ni gare ngo abana b'Imana sinzi ukuntu babikomezaga ngo tuzahagarara twemye sibyo rero none uwaririmbye iriya ndirimbo n'uyu uri kuvuga ngo nta mukozi w'Imana batura muri banyahe cyangwa nta mukozi w'Imana utagomba kugira imodoka cyangwa nta mukozi w'Imana ugomba kubaho ngo akenye ngo n'ubujiji bari abantu babiri bombi nibakorera Imana bivuze ngo ahubwo hari abari gukorera bayari hari n'abari gukorera Imana hari abari gukorera bayari n'ibihembo byabo byamaze kwandikwa muri yese kubera ko ibihembo byabo bari kwigwizwaho imitungo n'ibyo bihembo byabo bari kwigwizwaho amamodoka n'ibyo bihembo byabo bari kwigwizaho imyenda myiza n'ibyo bihembo byabo bari kwigwizaho amaturo n'ibya 10 ntago bikiri iby'Imana byabaye ibyabo n'ibyo bihembo byabo urumva uko baravuga ngo ibihembo byabo biranditswe muri yisi ngo ariko ibihembo by'abana b'Imana umva usore twiganye kuri secondaire witwa Muyango Charles n'inshuti yanjye cyane yigeze kumbwira ngo ariko Nkusi ngo ntago nibaza impamvu abantu dukorera Imana tutaya dutsinda mu ishuri cyangwa tuba tubayeho neza ngurumva ariko usanga baba n'abapagani birirwa mu bibazo birirwa barwana birirwa bana ni abayobozi nibo baba bambere mu ishuri ngo ibyo bintu ni ukubera iki ari inyuma za kumwira ngo ariko ngo umuntu yaje kunsomera ngo arambwira ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu ngo ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho haleluya urumva rero arambwira ngo burya ngo ibidukora ngo amunota ntagara ibyo bihembo byacu ngo ndetse no kurya neza ku ishuri ambarisha de poche ntagara ibyo bihembo byacu ngo ahubwo twihangane dutegereje ngo twamaze gusobanukirwa ngo ibihembo byacu n'ubugingo bugenza bute buhoraho buzaba mu ijuru rero niba umuntu amaze gusobanukirwa ko ibihembo by'abakiranutsi ari ubugingo buhoraho ntabwo yakongera kuvuga ngo umuntu ugushaka ijuru akenye ngo n'ubujiji bivuze ngo ahubwo uriya muntu ari ni umukozi w'Imana ari mu iyobokamana ariko niwujijwe niwe njiji ese Imana ya Daniyeli yabanye nawe mu rwobo rw'intare Daniyeli ntiyari ministre ntiyemeye agacishwa bugufi akajya mu rwobo rw'intare Imana igahuma amaso za ntare zishonje zimaze iminsi zitarya maze intare zahumurijo zareba zikabona na Daniyeli nawe ari intare ishonje bikavuga ati iyi ni indi ntare ahubwo irashonje kuturusha niyo kubabarirwa tubonye ibyo kurya niyo twaheraho kandi ari umuntu uri iruhande rwazo zakabaye zirya zigahaga ariko Imana yazifunze amaso izihandi maso zikabona nawe ari intare ngenzi yayo biri kumwe zisonzanye Imana yamishake na Shadura kana bidenego bemeye bakajya mu bibazo bakavuga ati Imana yacu naho itadukiza wowe Nebukadinezari naho itadukiza ariko ntago dupfukamira Imana yawe ahubwo turiyemeza duhire muri uriya muriro dushire tuzapfe ariko tuzazukira ubugingo buhoraho umwami Nebukadinezari ahabonera isomo rikomeye nk'umwami wari utegetse ngo basenge igishushanyo arangije abonamo umuntu wa kane yajugunyemo batatu arivugira ngo twashyizemo abantu batatu wari kongenda mbonamo bane ngo kandi uwa kane arasa n'umwana w'Imana ubwo se umwami yitangira ubuhamya ku Imana iriho kandi ariyo myigishushanyo ngo bagisenge ntabwo ari igitangaza cyakozwe n'Imana rero Imana ntigisuzugurwa wayikorera umukene ariko igizigaragaza
iza kugaragaza ko yabanye nawe nk'Imana kandi abagusuzuguraga ugiye cyamuro de kai ngo agomba kumumanika ngo aho yagomba kumanika ni wageje ute ni wa hamanitswe rero iteka Imana ihora ari Imana kandi uri mu bibazo uyu munsi bizamuhindukira ubuhamya bw'igihe kizaza kandi azaririmba kugira neza ku Imana kwavuye muri bya bibazo bye bizamuhindukira ibisubizo ahindukira avuge ngo Imana ni Imana amen yes tugenda twegera ku musozo birumvikana buri muntu wese hari icyo yakuye muri kino kiganiro hari igitekerezo afite nankwibutsa yuko ramutse hari ikindi gitekerezo watwongeraho nubundi nukunyanditse comment ukatwandikira comment nubundi gitekerezo cyawe tukagisangiza abakurikiye Big Mind TV ariko nanone kandi nkwibutsa ko wanadusanga no kuri Instagram nubundi ni Big Mind TV show hanyuma nabwo ukadufollowing hanyuma nubundi ukazagenda ubona nubundi ibintu bigenda bitandukanye tugenda dushyiraho Instagram turegera ni Big Mind TV show ngoze hanyuma none tugenda tugana ku musozo ubu niki usaba abakunzi bawe abakunzi umuntu wamaze kumenya ko ufite abakunzi ukabisobanukirwa icyo wabasaba gikomeye nuko bakomeza kugukunda kandi ukabasezeranya ko nabo bakunda uko niba hari ikintu kibabaza umuntu ufite umutima muzima no gukunda utagukunda cyane cyane ko abenshi tukiri batoya tukibasha gutera imitoma twarabeshaga ngo gukunda utagukunda ngo ni nk'imvura igwa mu ishyamba ariko imvura igwa mu ishyamba ntago ari mbi nuse n'iki cyatubwiye ko ari mbi kubera ko abashatse ngo ntiyaguye mu myaka ngo ya myaka yere ariko n'ishyamba rikenera gukura uko ishyamba rigira utwatsi tukiri duto dukeneye kuzamuka n'imyaka n'ishyamba uretse ko ye kandi mu ishyamba yera amatunda rero bira bintu byari bya cyana harimo byinshi twabwiraga abakobwa tubabesha kugira ngo tubigarure imitima yabo ko abakobwa ni nzabya zoroshye ari umubwira ijambo ryiza akagira ngo umubwije ukuri kandi uri kumubesha ari byako kanya kandi koko twarabeshe pe ni imari zana bitubabarire cyane kuko niba ari abantu babesha nabona bakiri batoye cyane pe ariko kubera ko ukiri mu myaka ya cyana uko ugenda ukura usobanukira ugira ubwenge ugenda umenya ko ibyo byari bya cyana nyine niyo mpamvu ari hama itape y'ubuzima kuba uri umwana ukaba ingimbi ukaba iki ukaba umusore ugasoreka ukagira ute ibyo byose hari ubwenge buba buringaniye n'icyo cyiciro urimo umuntu adakwiye no kukugayira uko aba ari bwo bwenge bw'icyo gihe rero nta kundi byagenda abantu ko bagenda gusa abakunzi bacu n'abakunzi banyu Imana ibahe umugisha ibagirire neza kandi icyo twabasaba kurusha ibindi badukore subscribe bakomentinge basharinge bo ntabwo ari itegeko ariko iyo bikoze ubugize neza nkuko wabikora n'undi wese no ubitanze inkunga yawe uko wabikora n'undi wese no kubikorera uwo muziranye ntabwo ari kosa kandi uyu munsi Big Mind TV bisobanure nona Big Mind TV inkumburwa Family TV Matalu TV show ejo nejo bundi zizamutse zikaba TV zikomeye nkuko TV ya Steve have imeze nkuko Ellen show imeze nkuko Isimbi TV imeze nkuko Yago TV show imeze nkuko Chita imeze zikazamuka zikagera ku rwego rukomeye kubuye zigarura imitima y'abantu umuntu wanze kuyikunda kera yajya yifuje kuyijyaho ngo babimurebereho niba rero ushaka kugira ngo uzazamukire imwe n'abandi kundi TV none nigera kure nayo izakuzana abantu bakubye uvuge ngo nabashigikiye ntaze ko muzagera aha none aho mwageze mukomereza aho muri abagabo I dig it mini dig mvugira utyo utayi dig it mini dig gukora nino subscribe ni nona subscribe ni nona niyo gahunda rero jya mbere so sinzi niba ari cyo tubwiragira tugane ku musozo nta ndumva icyo nakubwira nagushimira nkakwifuriza amahoro y'Imana kandi Imana ikomeze guhiza umuryango wawe mwakoze cyane no kutwakira tunashimira kandi nanone abakunzi ba Big Mind TV ku mwanya mwamwafashe wo kudukurikirana Imana ibahe umugisha ibiganiro bya Big Mind TV byo nakagaruka ciao ciao ciao